Nyerekwa mu minsi ibiri ishize ndimo gusenga ari nacyo cyanzanye ahangaha kuri kamera. Topi etayasi nabonye mu ijuru havuye y'amakanzu kandi mbona ya makanzu amanukanye n'abamarayika benshi, noneho abaje mu isi bakajya babwira mbona mu isi harimo abantu benshi bambaye imyenda imeze nk'iy'abasazi, bakajya bamubwira ngo kukabona inyuma gusa muntu Dawidi akakuzaniye ukaba wizeye ko harimo amatekero, ushobora kukakira uvuga ngo uko bisa kose birimo n'iby'agaciro, kubera ko utabashije kureba imbere, kubera ko utazi ibiri imbere ngo mbese uwabikuzaniye yagize gute, yagutekerera iki, ukamuha agaciro uvuga ngo umushyitsi aransuye, ukamuha nsengere wamugezi wawe akagusambanyirizayo kagufata ku ngufu kandi wari wizeye ngo ni umukozi w'Imana, urebeye imbere wagira ngo urebeye imbere ukamuhamagara ngo kabyarawe nsengera, yarangiza akakubwira ngo kugira ngo musengere manzuma amadolari 2,000, urebeye inyuma wagira ngo uko wamubonye niko ameze, wamuhamagara uzi ngo muri we harimo ibintu by'agaciro, ukagira ngo harimo imineke gusa ugasanga harimo n'ibiti. Reba ibintu ndimo ndajomboramo, reba ndimo ndakuramo, reba Imana ishaka wowe, abagiye muri Amerika abandi bakajya Topi etayasi bakava mu cyaro bakajya i Kigali. Ni Imana yaba ari i Kigali gusa ngo haleluya ngo turashimira Imana ko turi i Kigali, abari mu cyaro ni abadayimoni bazahita bavuga ngo none twebwe ntidukwiye gushima Imana, tuzayishima nitugera i Kigali. Ariko ni Imana y'abagufi n'abarebare, ni Imana ifite umutima w'imbabazi, ni Imana ikunda abantu. Buri bibiri hari abantu bagiye bitiranya Irembo Ryera TV, Irembo Ryera TV. Reka tubasuhuze inshuti bakunze b'Irembo Ryera, tubifuriza umugisha w'Imana aho muherereye, abari mu Rwanda cyangwa se hanze yarwo. Turabifuriza kugira amahoro y'Imana, mukomeze kugira impagarike ndetse n'ubugingo. Tubifurije kugira ubuzima bwuzuye, wowe umeze neza cyangwa se ukaba umeze nabi, urwaye ubabaye, turagira ngo tukubwire ko hariho ihumure ry'Imana. Ukomere, ibyo uri gucamo ntabwo ari ryo herezo ry'ubuzima, ejo hawe ni heza kandi Imana ihafite mu kiganza. Ndagira ngo nkubwire kandi ko ibikwicariye bitarusha imbaraga ibikurimo, kuko ibikurimo biziganzura ibikwicayeho, hanyuma ubone gukora kw'Imana. Kuri mikoro ni Cyprien Hakizimana, nk'uko muri kunyumva ijwi ryanjye mumaze kurimenyera. Turi muri cya kiganiro Imboni y'umuhanuzi, aho dutumira abahanuzi, abakozi b'Imana tuziho umwuka w'Imana kugira ngo batubwire ubutumwa bukwiriye kuba bwakumva. Uwo rero udukurikiye wakora subscribe ndetse ugakora na comment mu rwego rwo kugira ngo tunoze neza ibyo dukora, uhabwe umugisha. Mukozi w'Imana, intumwa y'Imana, ndagira ngo utangire wibwira abantu badukurikiye ndetse unabwire n'ubutumwa nyirizina ubazaniye, hanyuma nurangiza uradushyira imbere y'Imana. Murakoze cyane. Nk'uko bisanzwe abantu benshi tuziranye bo mu bihugu bigiye bitandukanye, mfite inshuti mu Rwanda, hanze y'u Rwanda, muri Amerika n'ahandi. Ndabasuhuje namwe aho muri hose. Nitwa Dawidi Ndagijimana, ndi umusore ariko uteganya kuva mu busore vuba, nsengera muri ADEPR. Nishimiye kubana namwe kuri uyu munsi muri iki kiganiro. Ndagusaba gukurikirana iki kiganiro kuko nahamagawe mpagarara mu muhamagara wo kuba umuhanuzi cyangwa se w'ubuhanuzi. Iteka ryose iyo nicaye imbere y'abantu cyangwa se imbere ya kamera, nta kindi kiba kingenza, mba natumwe n'Imana. Hanyuma nari nkwinginze wowe unkurikiranye kugira ngo iki kiganiro gikurikize ukirangize, kuko hari ibyo gishobora guhindura ku buzima bwawe. Rero uyu munsi wa none, ejo bundi nagize iyerekwa, rinteye ubwoba mita negura icyigisho, kuko Imana yari intumye ngo uyu mwaka utararangira iri mu gikorwa cyo kwambika bambaye ubusa kugira ngo umwandu baveho babone ubutaha ubukwe bameze neza. Topi
etayasi. Niyo mpamvu ndahangaha kugira ngo nganire na buri muntu wese unyumva, waba uri mu Rwanda, waba uri muri Amerika, waba uri muri Canada, iyi message cyangwa iki kiganiro kirakureba. Ariko kandi gifite topic ivuga ngo Imana ije gupfundura ibyasigaye bipfundikiye kugira ngo bijye ahagaragara. Kandi Imana ije kurokora abantu bayo, ije kurohamura abantu bayo Satani yari yararohamishije. Imana ije kubarohamura kugira ngo babone uyu mwambaro nabo bambare mu izina rya Yesu Kristo. Turabigarukaho mu kiganiro. Reka dusenga Imana. Data, mu izina rya Yesu rifite ubutware n'ubushobozi, ninjye Dawidi, ninjye wa musore wawe, nacyo ndicyo na nibyo nabona navugira imbere y'aba bantu, imbere y'abantu bangana uko bankurikira, imbere y'isi yose. Ariko kuko uri Imana igira neza, ukaba uri Imana ishoboye ibintu byose, ijambo ryawe nararisomye rirambwira ngo umuntu umunyabyaha nakura ibishimwa mu bigawa azaba akanwa k'Imana. Reka uyu mwanya mpinduka akanwa k'Imana, maze uvugire muri njyewe, abantu bawe bahembuke. Reka nkubere mikoro, bwoko bwawe bukumenye mu izina rya Yesu. Muri uyu mwaka warambwiye ngo ushaka ko abantu benshi bayobye babasha kuyoboka inzira y'ubugingo, kandi ukoresheje njyewe magaze muri wa muhamagaro wahamagaritsemo kugira ngo abatarakumenya bakumenye. Ni njyewe rero Dawidi, reka ntaba ari njyewe, ahubwo izina ry'Imana isumba byose aba ari ryo rihabwa icyubahiro. Ntabwo naje kwiyamamaza, ahubwo naje kwamamaza we wantumye kugira ngo abantu bawe bakumenye nk'uko uri. Urakoze, ni mu izina rya Yesu tubisabye, amen. Mukomeza muduha ubutumwa. Karibu mukozi w'Imana. Imana ibahe umugisha. Reka dusome ijambo ry'Imana. Soma ijambo ry'Imana riri mu Bakorino ibice byaho 13, turahera ku murongo waho wa mbere. Aravuze ngo mutwe amagambo aravuga ngo urukundo ruhebuje byose kuba ingenzi. Nubwo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika, ariko singire urukundo, mba mpindutse nk'umuringa uvuga cyangwa icyuma kirenga. Kandi nubwo nagira impano yo guhanura, nkamenya ibihishwe byose n'ubwenge bwose, kandi nubwo nagira kwizera kose, nkabasha gukuraho imisozi, ariko singire urukundo, ntacyo mba ndicyo. Kandi nubwo natanga ibyanjye byose ngo ngaburire abakene, ndetse nkitanga ubwanjye ngo ntwikwe, ariko singire urukundo, ntacyo byamarira. Tudatinze ukomeje gusoma iki gice, aravuga ngo urukundo rugizwe n'ibice bitatu. Igice cya mbere ngo hagumiyeho kwizera ndetse no kwihangana. Icya gatatu ni urukundo. Urukundo ruruta ibyo byose, urukundo rurusha ibyo bintu byose ingenzi. Ngo naho navuga indimi z'abantu, abagize amahirwe yo kwiga bakamenya kuvuga Icyongereza neza, bakamenya kuvuga Igiswahili neza, bakamenya kuvuga Igifaransa neza, bakiga mu Rwanda ndetse no mu Bwongereza, bakiga amashuri menshi, indimi bize bakabasha kuzivuga nk'uko biri. Ngo naho ayo mahirwe nayagira ayo kuvuga izo ndimi zose, ngo ariko singira urukundo, ngo ntacyo byamarira. Urukundo ni iki? Urukundo ruvuze nyirago, kuko Bibiliya iravuga ngo kuko yakunze abari mu isi, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Bivuze ngo urukundo ni Uwiteka. Naho nagira amashuri atarimo kubaha Imana, ntacyo byamarira. Akazi keza katarimo kubaha Imana, ntacyo kakumarira. Amafaranga wagira atarimo kubaha Imana, ntacyo yakumarira. Imodoka nziza wagira itarimo kubaha Imana, ntacyo byakumarira. Bibiliya ndayikunze, irongeye irambwiye ngo naho navuga indimi z'abamarayika, arizo za ndimi abahanuzi n'abandi basa n'abazivuga,
birirwa bavuga uko bwije n'uko bukeye, rimwe na rimwe bakabyitwaza batukisha izina ry'Imana ngo ni abahanuzi, abandi ni abapasiteri, abandi ni abakozi b'Imana, ngo naho navuga indimi z'abamarayika ngo ntacyo, ariko nta Mana ibirimo, ngo ntacyo byamara. Aleluya, Imana ihimbazwe. Mbere na mbere si uko witirirwa titire y'uko uri pasiteri, kandi ikindi si uko witirirwa ko uri umuhanuzi, si uko uvuga indimi. Ibyo bivuge ariko byubatse ku rukundo, byubatse ku mwuka we. Imana ihimbazwe, Imana ihimbazwe. Bibiliya irambwiye ngo naho natanga ibyanjye byose kugira ngo ngaburire abakene, ariko nta Mana iri muri njyewe, ngo ntacyo byamara. Nshuti yanjye, mbere na mbere shaka Imana, kura amaso ku bantu, uhanga amaso kuri Kristo. Va mu byo wari urimo, va mu byo wari uhanze amaso, ureke Imana ibe muri wowe. Yobu yavuze ngo iki? Imana yavugiye mu kanwa ka Yobu, arandika mu bice 28, aravuga ngo Imana ibwira umuntu iti dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Umuntu ni umuntu, kandi Bibiliya iravuga, ijambo ry'Imana ndarikunda, iravuga ngo nasomye ijambo ry'Imana rirambwira mu gice cya Yeremiya gice cya mbere umurongo waho wa 19, aravuga ngo bazakugwanya ariko ntibazakuba. Umuntu wemera Imana, umuntu wagendanye n'Imana, umuntu Imana ituyemo, iyo bamugwanyije ntabwo bamutsinda, kuko umutsindishiriza ari muri we. Umugore wubaha Imana ntabwo urugo rumunanira, umugabo wubaha Imana ntabwo bimuyobera, umusore wubaha Imana ntabwo bimucanga, umukobwa wubaha Imana ntabwo aseba. Maso yawe yahange ku Uwiteka. Bazakugwanya, bazakuvuga, ntacyo bazagutwara, kuko Imana iri mu ruhande rwawe kugira ngo ikurokore. Nabonye yerekwa mu minsi 2 ishize ndimo gusenga, ari nacyo cyanzanye aha ngaha kuri kamera. Topi etayasi, nabonye mu ijuru havuye y'amakanzu, kandi mbona aya makanzu amanukanye n'abamarayika benshi. Noneho abaje mu isi bakajya babwira mbona mu isi harimo abantu benshi bambaye imyenda imeze nk'iy'abasazi, bakajya bamubwira ngo ambara uyu mwenda, akawambara, yamara kuwambara nkahita mbona uwawumwambitse ahise amuzamukana aragiye. Nkabona undi aragiye afashe n'urugero nk'abantu bakaba ari 2, marayika akahita amanuka akazana umwambaro akamubwira ngo ambara, akamukuramo imyenda yari yambaye akamwambika wa mwenda w'umweru, akahita amuzamukana. Nabonye iyi myenda yambarwa n'abantu benshi. Noneho numva ijwi rirambwiye, uyu mwenda wanjeho, marayika yaje kunyambika umwenda w'umweru, aje kuri njyewe arambwira ngo igihe nikiragira cyo kwambara uyu mwenda. Arambwira ngo naguhamagariye kuyobora abari mu nzira zidakwiriye, inzira yo gukiranuka. Irambwira ngo wowe igihe cyo kuwambara nikiragera. Irambwira ngo ndimo ndacyura abanyantege nkeya, kubera ko imbere gato cyane ntago byoroshye, ntabwo hazaca abanyantege nke, ahubwo hazaca abanyembaraga. Niyo mpamvu marayika Imana irimo irasarura muri iki gihe turimo, uyu mwaka turimo. Imana irimo gusarura abanyantege nkeya kugira ngo ari Imana yasezeranyije ubugingo batazaburata ku munota wa nyuma, kuko Imana ivuga ijambo yarangiza ikaririnda. Yanumye ijambo rikomeye, irambwiye ngo genda utangire itangazo umbwirire abantu. Irambwiye ngo genda ubabwire buri muntu wese ahari yitegure ave mu byarimo, narangiza abe maso, kuko Uwiteka aje kugira gute? Aje gusarura ibyeze. Kukabona inyuma gusa, muntu Dawidi akakuzaniye, ukaba wizeye ko harimo amatekero, ushobora kukakira uvuga
uvuga ngo uko bisa kose birimo n'iby'agaciro, kubera ko utabashije kureba imbere, kubera ko utazi ibiri imbere ngo mbese uwabikuzaniye yagize gute, yagutekerera iki. Ukamuha agaciro uvuga ngo umushyitsi aransuye, ukamuha agaciro uvuga ngo ndagenderewe, ukamuha agaciro uvuga ngo ni iby'agaciro ni ibirimo, ariko kubera ko utazi bigize gute, ibiri imbere. Imana ikintu irambiwe abambaye umwambaro cyangwa se imyambaro itari iyabo. Abantu barabizeye bagira ngo ibirimo imbere ni iby'agaciro, bagira ngo ni ibibakiza kandi ari ibibica, ariko Imana ije guhumura amaso y'abantu. Kandi icya kabiri, Imana ipfunduye ka gaseke. Abantu bari bazi ngo imbere harimo iby'agaciro. Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ipfunduye aka gaseke. Urebeye inyuma wagira ngo ni umupasiteri. Urebeye inyuma wagira ngo harimo imineke, harimo n'imineke. Urebeye inyuma apfunduye cyangwa ugapfunda we bazaniye agaseke cyangwa amatekero, wagira ngo ni imineke washingira ku nzara ufite, ugapfundura ugatonora imineke ugiye kurya. Wagira ngo ugiye kurya ugasanga harimo n'ibiti, harimo n'imishubi. Reba, harimo n'imishubi. Noneho uyu mushubi uramutse uriye urambwira ko uyu mushubi udashobora kugira ingaruka mu buzima bwawe. Umuntu akuzaniye umuneke kandi warushonje uzi neza ko ibiri muri cya giseke biri bukugirire umumaro, ariko utonoye umuneke ugiye kujya usanze umuneke urimo imishubi, usanze urimo ibiti. Uyu muneke waba ukiwuriye uko waba ushonje kose. Urebeye inyuma wagira ngo ni imineke gusa, harimo n'amabuye. Urebeye inyuma wagira ngo akuzaniyemo amajeri uri buteke, warangiza ukayagereka ukayarisha umuceri. Urebeye inyuma reba, harimo n'impapuro wagira ngo ni impapuro nzima, ariko ni imishubi. Harimo imishubi. Niko imitima y'abantu Imana yagiriye icyizere. Urebeye inyuma ni byiza. Urebeye inyuma wagira ngo ni umupasiteri, ariko imbere reba imitima ukuntu imeze, ni imishubi ukandagijemo ikirenge byanakujomba. Urebeye inyuma wagira ngo ni umuhanuzi, ariko imbere harimo amabuye, ntabwo ibirimo byakugira umumaro. Urebeye inyuma wagira ngo ni umuvugabutumwa, ariko ibiri imbere biragatse. Yewe reba imishubi yari inanjombye. Urebeye imbere reba ukuntu imitima, reba imbere ukuntu hameze. Ukamuhamagara ukamubwira ngo mukozi w'Imana, ngo ngwino nsengere, wamugezi wawe akagusambanyirizayo, kagufata ku ngufu, kandi wari wizeye ngo ni umukozi w'Imana. Urebeye imbere wagira ngo urebeye imbere ukamuhamagara ngo kabyarawe nsengera, yarangiza akakubwira ngo kugira ngo musengere manzuma amadolari 2,000. Urebeye inyuma wagira ngo uko wamubonye niko ameze, wamuhamagara uzi ngo muri we harimo ibintu by'agaciro, ukagira ngo harimo imineke gusa, ugasanga harimo n'ibiti. Reba ibintu ndimo ndajomboramo, reba ndimo ndakuramo. Reba Imana ishaka wowe, Imana ishaka umutima wawe. Mitima y'abantu benshi murebe ukuntu imeze. Urebeye inyuma wagira ngo ni umuririmbyi, ariko imbere n'amabuye, imbere ni umutima waraboze. Urebeye inyuma wagira ngo ni umuvugabutumwa, urebeye inyuma wagira ngo ni umushumba, urebeye inyuma wagira ngo ni umukristo, urebeye inyuma wagira ngo ni umudiyakoni. Urebeye inyuma, ariko Imana yanumye ngo ije gupfundura. Imana ije gupfundura ibimaze igihe kinini bipfundikiye. Imana yantumye, yemwe topi etaya sire sanse, muhawe amahirwe yo kugarukira Imana, kuko Imana ije kugaragaza abakozi nyabakozi. Mw'abapasiteri mwe mugarukira aho mugeze. Imana yarabahamagaye kugira ngo intama zazimiye zibashe kugaruka, noneho kugira ngo muzigarure mwarabone shando, aho kugira ngo muzezimo zirayoba. Mwabahanuzi mwe mwahawe impano kugira ngo abantu bakire Yesu nk'umwami n'umukiza. None muheze muri ubonye visa, ubonye bamwe ngenda numva bavuga ngo
ngo imana ngo itaguha amafaranga ngo sinayikurikira. Imana amafaranga irayatanga ariko ntabwo icyo cyayizanye mu isi, ntabwo ari wo mugambi gufiteho. Ijambo ry'Imana mu gutegeka kwa kabiri riravuga ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka n'uwo kwitondera amategeko yayo yose igutegeka, izagusumbisha amahanga yose yo mu isi, ngo kandi imigisha yose izakuza ikugereho. Ariko iyi ni impamba atasiyo, ntabwo ari wo mugambi Imana igufiteho. Mugambi gufiteho ni ukurokora ubugingo bwawe gusa. Iyi ni impamba igusapotinga muri uru rugendo rukujyana mu ijuru. Nazanywe no kukubwira ngo garukira aho ugeze, wa muhanuzi we, wa muvugabutumwa we, wa mupasiteri we, garukira aho ugeze. Wowe nkurikiranye, waba uri muri Amerika, waba uri mu Rwanda, waba uri Cyangugu, waba uri Rutsirwa, waba uri hose, Yesu afite umugambi wo kurokora ubugingo bwawe. Wamusambanyiwe uri mu kabari, Yesu ikintu ashaka ni ukurokora ubugingo bwawe. Nari nyoboye amateraniro ejo bundi, noneho numva ijwi ry'Imana, twafashijwe numva ijwi ry'Imana rirambwiye ngo Dawidi, abangabo ubona bose nta numwe waje kunshaka. Mbaza Imana ngo kubera iki nta numwe ugushaka kandi turimo turasenga. Imana irambwira ngo bazuwahera ku murongo baza abantu 10, urasanga nta numwe mfitiye urukundo. Mbaza uwa mbere ngo ushaka iki? Ndashaka ko Imana inyishyurira inzu. Wowe urashaka iki? Ndashaka ko Imana impa imyenda. Wowe urashaka iki? Ndashaka ko Imana impa umugabo. Wowe urashaka iki? Ndashaka ko Imana impa umugore. Nsanga koko nta muntu numwe ufite urukundo rwe, nta muntu numwe ushaka Imana. Ndababara. Icyo wabonesheje amasengesho ugomba kurikirindisha amasengesho. Umvira ijambo rimwe, icyo ushaka ku Mana wowe uhora usenga gipfunyitse mu cy'Imana igushakamo. Icyo ushaka ku Mana gipfunyitse. Ese Imana igushaka wiki? Ese ufite ibyifuzo? Hari abantu bajya bandika ibyifuzo bakandikira Imana, ndashaka umugabo, imyenda, amateke. Ese wowe Imana igushaka wiki? Icyo ushaka ku Mana gipfunyitse mu cy'Imana igushakamo. Topi etaya sire sanse. Nkunda impamvu mvuga ibi, nkunda kubona amayerekwa, ibyo mbonye bikanera ubwoba, bigatuma mvuga ngo Mana, amafaranga n'ibisa nabyo ntabwo bizigera binkura kuri wowe, kubera ko nabaye mu buzima bukomeye butanyemerera kugira gukora divorce n'Imana, cyangwa se kuza ngo mbeshye ngo mvuge ngo Imana yantumye itantumye. Aho bucya mu gitondo umupasiteri abantu bakaza, Bibiliya iravuga ngo, twasomye ijambo ry'Imana riravuga ngo urukundo ruhebuje byose kuba ingenzi. Abapasiteri basigaye batumvikana, birirwa batongana ku mbuga nkoranyambaga. Ese abantu bari bafite gahunda yo gukizwa, bumvisha bari bakwiye kubakiza aribo ubu koko baba bakije? Abahanuzi basigaye batumvikana, ugasanga abahanuzi birirwa bagwana. Nimba Dawidi njanga nkavuga ngo bimeze gutya na gutya, undi nawe akabyukira kuri kamera kaza kuvuguruza ibyo Dawidi yavuze, undi nawe akaza kuvuguruza ibyo yavuze. Ubwo ntabwo ari ubutumwa bwiza. Ubutumwa Imana ishaka ko muyobora abantu mu nzira yo gukiranuka, mukabwira abantu ko hanyuma y'ubu buzima. Muririmbyi yavuze ngo iki? Yaravuze ngo mwisi ndumushyitsi sinzayihoramo, ahubwo ndi mu rugendo runjyana mu ijuru. Aha turi inaha turi abacumbitsi. Amafaranga ntagushuke ngo wibagirwe ko ahangaha uri umucumbitsi. Nubwo uba muri etaje nziza, ahangaha inaha ntabwo ari iwanyu. Imana ihabwe icyubahiro, Imana ihabwe icyubahiro. Nubwo ugendera mu modoka nziza, byere kugushuka ngo wumve ko wageze iwanyu. Ariko se abakire baba baranansetsa, ugasanga umuntu agendera mu modoka nziza, afite amafaranga kuri konte, noneho mugenzi we bakorana yahashira iminsi birakumva yapfuye kandi yari afite ubutunzi buruta ubwo yari afite. Imodoka arazisize, amakampani arayasize, amafaranga arayasize, warangiza ukaguma muri wa munyenga ngo nageze iyonja. Kubaha Uwiteka nibwo bwenge. Ahangaha muri ubu butaka, waba uri mudugudu, amaherezo
waba uri aposo, amaherezo yawe naha ni mu butaka. Waba uri umushumba, ntabwo ubutaka buzagutinya ngo nuko ugendana umusaraba ku ikote. Oya, ni gupfa nyine, kandi ntabwo uzigera uhabwa ibyo utakoreye. Nimba ari urupfu, uzagira gute? Uzapfa. Kandi Bibiliya iravuga ngo impano y'Imana ntabwo ari urupfu, ahubwo ni ubugingo buhoraho, ariko igihembo cy'umunyabyaha ni urupfu. Waba uri umuhanuzi, babandi birirwa bavuga ngo nahanuye ngo ibyo muri Amerika ngo birasohora. Hariho nigeze kumva ejo bundi ku mbuga nkoranyambaga avuga ngo Icyangugu narabahanuriye, mu Rwanda ndabahanurira, ibyo kwanoza ninjye wabihanuye ngo byarasohoye, ngo abantu baranyemera. Abantu barakwemera kubera topi etayasi, kubera gufomboza kwawe nka bimwe by'abapfumu, ariko ntabwo kwemerwa n'abantu ijuru ritakwemera byakumarira iki koko? Amaherezo ni urupfu. Urupfu niruza ntabwo ruzagutinya, ntabwo ruzagutinya. Akazi kose waba ukora, waba uri nde, waba uri papa uyoboye isi yose nk'uko abantu babivuga, urupfu niruza. Ntabwo mwumvishe papa uwo yitabye simuzi, ariko ntabwo mwamwumvise. Ntabwo mwamwumvise. Urupfu ntabwo ruzagutinya ngo uyoboye naho waba uyoboye isi yose, ntabwo ruzagutinya. Kubaha Uwiteka nibwo bwenge. Imana igushakaho kuyimenya no kuyitopi eta no kuyisobanukirwa, ugakora ibishimwa n'Uwiteka. Imana irimo irahamagara abashumba bayobye inzira. Iyo mvuga ibi ntihazagira umuntu uvuga ngo mba nubahutse. Imana yarantumye irambwira ngo abashumba n'abapasiteri bazapfukama imbere yanjye bashaka Imana iri muri ngewe. Nahamagawe n'Imana, Imana yampamagaye. Niyo mpamvu iyo ngiye kuvuga simvuga ngo abantu uyu nguyu ni umushumba. Kuba umushumba Imana itakuzi cyangwa nkaba mbona ko Imana ikugaya, wabushumye iki? Kuba umuhanuzi mu ijuru bambwiye ko batakuzi cyangwa bagufiteho ikibazo, nagutinya gute? Topi etayasi. Imana irahamagara abashumba ngo nibagaruke mu nzira zabo. Yantumye ngo ije gusura intebe yagiye yicazamo abashumba bakazihagurukamo bakajya mu zabo z'inyungu. Intebe yicajemo abahanuzi barabonema, bakava mu butumwa bwiza bwo kuyobora abantu kuri Kristo, bakabayobora muri ubonye visa, ubonye etaya binifo, amakampani enema, atarazo binema. Aho kubwira umuntu ngo niyihane, biragoye kugira ngo umuhanuzi wabonye umukire ari bumukureho ituro cyangwa ari bumukureho amafaranga, biragoye ngo amubwire ngo Imana igushakaho ubugingo. Biragoye kugira ngo ubwenge Imana ngo ushaka ko wihana. Biragoye kugira ngo amubwire ngo wasambanye. Biragoye kugira ngo akubwire topi etaya sire sanse. Bibiliya nayisomye irambwira ngo ukora iby'Imana ishaka ni umwana w'Imana. Ukora atasiyo, ukora iby'Imana ishaka ni umwana wande w'Imana. Ariko ukora iby'Imana idashaka wese ni umwana wa Satani. Niko Bibiliya ivuga. Ukora iby'Imana ishaka ni umwana w'Imana, ukora iby'Imana idashaka ni umwana wa Satani. Ubu uri pasiteri, nimba ukora iby'Imana idashaka wirirwa ku matiku, uri umwana wa Satani. Nushaka uri umuhanuzi uvuga ngo wahanuriye muri Amerika, ngo no muri Kenya, ngo no mu Rwanda, ngo amazi ari mu Rwanda akomeye, ngo niweho wayahanuye. Nimba Imana itakwemera, uri ku ruhande hari abantu bamaze kwiyandikisha ku ifishi y'abana ba Satani tayari. Ariko Imana irashaka ngo ugarukire aho ugeze. Irashaka ngo ugarukire aho ugeze. Imana ifite ikayi n'ikaramu, irimo irandika. Va ku rutonde wari uriho rw'abadayimoni, wongera ujye ku rutonde rw'Imana. Wongera uve mu mwanya wari urimo w'abantu cyangwa wawe, ujye mu mwanya Imana igushakaho, mu izitopi eta, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Kubona umuntu w'umushumba yirirwa ku mbuga nkoranyambaga akirirwa yirata ngo nge mfite amavewiti, ngo ngewe abantu none umuntu uri mu busambanyi ushaka kuvayo numuratisha vewiti ukamubwira kuba muri etaje, ni iki kizamukura mu busambanyi kikamuzana mu nzu y'Imana? Umuntu wirirwa atobora amazu y'abandi, wa mushumba we, wa muhanuzi we,
wamuvuga butumwa we ko wirigwa uvuga ngo njyewe mba muri etaje, mfite etaje 5, mfite amakampani 8, uriya muntu wiri gutobora amazu y'abandi utagira naho kuba. Ese niyumva uvuga ibyo ngibyo ni ikihe kizamukurura? Rata nshuti y'Imana, wowe uri mu busambanyi, robe etayasi, wowe uri mu buzibini, uri mu atayasi, uri mu magambo, wowe uri mu bujura, wowe uri mu rumogi, uri kunywa urumogi. Imana iragukunda. Ntabwo Imana ikunda abashumba gusa, ntabwo Imana ikunda abafite amanuza imisarara hanga gusa. Bibiliya iravuze ngo Imana ibwe topi etaya sire sa. Imana ndayikunda. Ni Imana y'abagufi n'abarerare, ni Imana y'ibikara n'inzobe, ni Imana y'abize n'abatarize, ni Imana y'abafite akazi n'abashomeri, ni Imana enema y'ababa mu nzu zabo n'ababa mu bukode, ni Imana zomene tandora wirigide y'abari Cyangugu n'abari Kigali. Wa mugani wa wundi wiri kuvuga ngo hari umuntu ejo bundi wavuze aravuga ngo abantu bose ngo nimutere haleluya, ngo nimushimire Imana ko ngo muri Kigali. Noneho abari Cyangugu niba byumva abari Cyangugu ntabwo bazayishima, kubera ko bamenye ko abakwiye gushima Imana ari abari Kigali gusa. Wa mugani wa mugabo, abari mu cyaro bo n'abadayimoni, abari mu ntara bo n'abadayimoni. Abakwiriye gushima Imana nimba ari abagiye muri Amerika, abandi bakajya topi etayasi, bakava mu cyaro bakajya Kigali. Ni Imana y'abari Kigali gusa ngo haleluya, ngo turashimira Imana ko turi Kigali. Abari mu cyaro ni abadayimoni, bazahita bavuga ngo none twebwe ntidukwiye gushima Imana, tuzayishima nitugera Kigali. Ariko ni Imana y'abagufi n'abarebare, ni Imana ifite umutima w'imbabazi, ni Imana ikunda abantu. Muri Bibiri hari abantu bagiye bitiranya umusaraba wa Kristo bakawitiranya n'umusaraba w'igisambo. Yesu ajya ku musaraba yabambwe hagati y'ibisambo bibiri. Noneho ibi bisambo yagiye hagati yabyo, kimwe cyavuze ijambo rikomeye nkunda. Cyaravuze ngo icyambere cyaravuze ngo nimba uri Imana ikize natwe dukize. Ikindi kirahishurirwa kiravuga ngo rata mwami, nugera mu bwami bwawe uzanyibuke. Mishuriwe yuko ahangaha mu isi narindi umucumbitsi, none ndi mu nzira igiwacu, nuntangayo uzamvuganire. Undi Kristo arishima aravuga ngo ndakubwiza ukuri ko turi bubane muri paradizo. Iki gisambo nta rusengero kubw'imbabazi z'Imana. Rata mwabisambo mwe bantu birirwa bapfumura amazu y'abandi, namwe Imana irabakunderega. Namwe mwasenga bikababera, mwebwe mwirirwa mu rumogi mutumura itabi. Yesu arabakunda, abafitiye urukundo. Jambo ry'Imana nararisomye rirambwira ngo ntabwo umuzima akenera muganga, ahubwo umugwayi niwe ukenera muganga. Yesu yanumye kuri wowe, byananiye kuva ku rumogi, byananiye kuva ku nzoga, byananiye kuva mu kumanura ingutiya z'abagore, byananiye mu kuva mu busambanyi. Yesu yanumye ngo aragukunda, arimo araguhamagara, arimo arakomanga. Umva ijwi ry'uguhamagara, umva ukomanga, umukingurira abe muri wowe. Ni Imana itanga amahoro, ni Imana itanga umunezero. Ariko kandi Yesu agira neza mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Imana ije gupfundura, Imana ije gupfundura. Igiye guhera kuwa mbere yuse kuwa nyuma, igaragaza buri muntu, igaragaza ugaragara inyuma, ariko kandi wowe utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza, Imana iragukunda. Nawe wa mupasiteri we wigendera mu cyubahiro ufite, shabugufu ushaka Imana, nawe Imana irimo iraguhamagara. Ikintu maze kisha abantu, naringiye kukubwira ijambo rikomeye kandi uryumve. Ntugakore ikosa ryo gutakaza ubuhamya bw'ahashize. Ubuhamya bw'ahashize ni intsinzi y'umukristo imufasha kunesha ibyo ageze mu munsi wa none.
igituma abapasiteri n'abahanuzi n'abandi bagafashe bagiye basigaye bakora mu nyigisho z'ubuyobe, bagiye batakaza imirimo y'Imana, barangiza bagahagarara mu byubahiro bagezemo uwo munsi Imana bakayitera umugongo. Dawidi uvugiye ahangaha utaziye mu modoka, ukiba mu nzu y'ubukode, utaparitse ahangaha kubera mbivuze, ubu ntago babyumva. Ariko gutakaza ubuhamya bw'ahashize n'iryo kosa rikomeye, kandi kudatakaza ubuhamya bw'ahashize byabaye intsinzi kuri Dawidi muri cya gihe cya Sawuli. Sawuli yaramubwiye ngo uriya Mufilisitiya uhereye mu bwana bwamenyereye intambara, aramubwira ngo weho wiza yahe mashuri wa gasore we. Undi arangije aramubwira ngo mva nkubwire, ndi mu nzu ndi mu ishyamba ndagiye inama za data, iyo hazaga idubu n'intare narabicakiraga nkabishanyaguza nkabibuza kugira inama bitwara n'imwe. Undi arangije ahagarara mu buhamya bwahashira avuga ngo Imana yabanye nanjye nkabasha kwica idubu nkica intare iri bubane nanjye. Uriya Mufilisitiya utarabatijwe mu mazi menshi akaba atarakebwe arapfa, nadapfa nk'intare arapfa nk'idubu, nadapfa nk'idubu arapfa nk'inzoka, nadapfa nk'inzoka arapfa nk'imbwa, nadapfa nk'imbwa arapfa nk'ipusi. Undi arangije amwambika ibikote bya bindi aramubwira ngo ngaha mbara. Undi aravuga ngo ibyo ntabwo mbimenyereye, nibutse ubuhamya bw'ahashize, Imana yabanye nangira n'abana nanjye uriya munsi. Ntugakore ikosa ryo gutakaza ubuhamya bw'ahashize. Abapasiteri bagiye batakaza ubuhamya bw'ahashize, abahanuzi batakaza ubuhamya bw'ahashize, bibereye mu byuba. Ariko kandi Imana ishaka umutima wawe. Imana ibaha umugisha, Imana ibahe umugisha. Ariko Imana irimo irahamagara muri uyu mwaka turimo, Imana irimo irasarura abantu, Imana irimo irasarura abantu. Yantumye ngo mbwire buri muntu wese yitegure. Ubwira uwumva ntavunika, ndabizi ko wumva yumvise. Ariko wowe uri mu busambanyi, wowe utarakizwa, wowe utaramenya Imana, wigendera ku byo ubona ngo aho kubona umuntu asigaye agira n'isoni zo kugira zo kwitwa umukozi w'Imana. Ariko Imana izabisobanura mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Reka dusenge Imana, reka dusenge Imana, reka dusenge Imana, reka dusenge Imana. Ariko Imana irimo iraguhamagara. Wowe ukeneye ko dusengana Imana, ukeneye kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, cyangwa ukeneye kubabarirwa ibyaha byawe, mpamagara kuri iyi nimero dusengane: 0782 76 833 0788 76 Yesu aracyabohora, Yesu aracyakora, Yesu aracyaruhura. Yemwe abarushye n'abaremerewe nimuze musange Yesu. Abaruhijwe n'ibyaha, data mu izina rya Yesu w'i Nazareti, ruhura abaruhijwe n'ibyaha, ruhura abagore, ruhura abagabo, ruhura abakobwa bari mu busambanyi, bari mu businzi, ruhura abasore, ruhura abantu bawe, abahanuzi bari barayobye, ongera ubayobore. Abapasiteri bari barayobye, ongera ubayobore. Bakumurimo wawe, rengera umurimo wawe. Topi etaya sire bari mu nzira zitari izabo, bari mu nzira z'ubuyobe, nubayobore. Magaritse mwami mwuka w'ubuyobe mu bantu bawe, mu bashumba, mu bahanuzi, mu baririmbyi, mwuka w'ubuyobe nuhagarare mu izina rya Yesu. Abagwaye nibacire, imbohe zibohoke, ataya bone, kanseri nizihagarare, diyabete nizihagarare, mbaraga z'ubugwayi nizihagarare, mbaraga z'agahinda nizihagarare, mbaraga z'ibyaha nizihagarare. Mwuka wera naganze. Mbisabye nizeye mu izina rya Yesu. Gabanya barimbuka wongera abakizwa. Amen. Nitwa Dawidi. Imana ibaha umugisha.